Reka ngusuhuze nanaguhe ikaze mu gikoni cya Udahogora. Nk'ibisanzwe, njye ndi Udahogora Vanessa Peace. Uyu munsi ngiye kubasangiza uko ushobora gutegura ibi biryo. Biba biryoshye kandi biroroshye cyane kubitegura. Ni spaghetti ziri kumwe n'aya mafi bita Thompson. Bitwara iminota itarenze 30 kuba wabiteguye, kandi ntabwo bisaba nyine ngo ukore ibintu byinshi. Izi rero ni karoti nakase, hanyuma iyi ni imiteja n'ibitunguru ndetse na poivron, tukaba dufite na spaghetti ndetse n'aya mafi. Aya ni amafi ya Thompson, ni inusu. Urumva ko ushobora kuyongera cyangwa ugakora makeya bitewe n'umubare w'abantu ugiye gutekera. Muri ya mafi rero ndetse nshyiramo fish masala gusa. Uramutse utayifite, ushobora gukoreshamo nk'utumagi, ugashyiramo nk'utumagi tubiri, hanyuma ugahita ushyiramo n'umunyu. Turabitereka ku ziko, hanyuma tubirinde bibireho akanya gatoya gusa. Ntabwo ubicanira umwanya munini kubera ko ifi nyine murabizi iba yoroshye. Hanyuma aya ni amazi, murabona ko yenda kubira, nshyizemo umunyu n'amavuta, aho tugiye gutogosa za spaghetti. Ntabwo nirirwa nzikata, ariko uramutse ukunda kuzikata, ushobora kuzikatamo inshuro nyine ushaka, hanyuma ugahita nyine upfundikira, ukarindira bigatogotaho gato. Hanyuma nyuma y'akanya gato ndahita nshyiramo karoti na ya miteja, kubera ko ndashaka kubiteka umwanya mutoya kugira ngo bitantwara umwanya wo gufata nyine ndi gukaranga zino karoti n'iyi miteja n'ibiki. Bishyizemo hamwe n'aya makaroni, n'ubundi biba biryoshye, nta kibazo. Hanyuma rero murabona ko ya mafi yamaze kubira, hanyuma ukayakura nyine mu mazi, ukarindira agahoraho gato nyine agahita ubushyuhe. Hanyuma ya masipageti ari kumwe n'imiteja na karoti, ugahita ubikura ku ziko, ugakuramo ya mazi, ugashyira mu kintu cy'igikoresho cyatuma ubasha kuvanamo amazi. Hanyuma murabona ko n'aya mafi twagiye tuyakuramo, dukuraho ariya mahwa, tugasigarana turiya nyine tw'inyama. Hanyuma ku ipanu tugahita dushyiraho bya bitunguru na poivron, ugatangira kubikaranga. Ifi ya Thompson biba byoroshye kuyikuraho inyama zayo nyine udasigaranye amagufa menshi. Ni ifi yoroshye nyine kuba wagira. Hanyuma rero nshyiramo, iyi ni tungurusumu na tangawizi nasekuye, tubishyira muri za poivron n'ibitunguru. Mwabonye ko nari nashyizemo n'umunyu. Hanyuma wabona rero birimo bigenda bishya gake gake, ugashyiramo na sauce tomate. Gusa wirinda yuko bishya cyane. Iyo ibiryo ubiretse bigashya cyane, kwa kundi bishya bikabije, hari igihe uba wumva byatakaje uburyohe. Urabona ko rero na sauce tomate imaze gushya, tuhita dushyiramo ya mafi twagiye dukura nyine kuri dukuramo ya mahwa yamo imbere, hanyuma ukabikarangana. Iyo ubonye rero bimaze gusa neza, bimaze gusa nk'ibigiye hamwe, turashyiramo kuri ya mazi twatogoshejemo ya mafi, bashyiramo nyine amazi aringaniye, kubera ko tudashaka ko ibiryo biri buze kuba bikakaye cyane. Ugashyiramo nyine utuzi duke, ukabireka bikaba bitogotaho gake. Byamara gutogota biringaniye rero, ugahita ushyiramo za spaghetti ziri kumwe n'amakaroti n'imiteja. Urabona yuko nyine ugahita ugenda ubivanga. Hari akantu k'agasosi twaba twashyizemo katuma bidakakara nyine, bikivanga neza, ukaba wabiseriva. Urabona ko ibi ni ibiryo bidasaba ngo uri bukore n'ibindi bintu ku ruhande, ibiryo uhita warura ukarya. Urabona ko birasa neza, biroroshye kubitegura, ushobora no kuba wabigaburira n'abana nta kibazo na kimwe. Ndabashimiye cyane kuba mwakurikiye uko nabiteguye. Niba utarakanda subscribe, ubikore. Naho ubutaha, bye bye. Mwari muri kumwe nanjye Udahogora Vanessa Peace, kandi mujye musangiza ibitekerezo mu mwanya wa comments, cyangwa se mukoreshe adresse mba nashyize muri description box. Ndabakunda, bye bye.